Reka nongere ngusoze kandi ngo ikaze nizere kumezereza cyane nizere kuramora kabisa mu bice bitandukanye by'isi uhererimo ukurikije buryo inyonza Talksport ndagushimiye cyane kufungura iki kiganiro n'ibyo gacu gakomeye hanyuma nibo turako subscribe rero nakwibutsa kugira ngo ikore kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro byacu bya buri munsi so muri kano kanya rero ndashaka none uko tuganira cyane cyane kuri match yo ku munsi w'ejo ari komeye cyane match yo kipe Arsenal kipe ya Tottenham Hotspur Arsenal ikaza kuza gutsinda Spurs bitego bibiri byose kubusa ni Director verso itsinzemo kuko byaherukaga kuba muri saison 2013-2014 ubwo Arsenal yatsinaga Tottenham n'ubundi bitego bibiri ku Brito iyo ibwo yatsinaga nyine mu mikino ibiri ngira ngo nibwo byayongeye kuba kuva muri bara saison ya 2013-2014 so reka twinyo mukino neza cyane tuganira gato ya match nibaza kumwisha mbeshi mwarakwikiye mwarerebye mwari byo byagenze itego cya Odegaard ndetse n'icyo Igor Lloris itsinze ku kazi kamaze gukorwa na Buka Sakanya ngo ibyanjye muri match mu gato twabigatse no mu no kumugora match amaze kurangira hari twagiye tugarukaho turare batu uburyo bimeze gahunda uko zipanze ariko abidakura ko mu gikuri kipe twa Arsenal yagaragaje ko yari kugwego rwiza cyane kuri match mu gikuri so kumugora rero itsibitego biri kubusa bigaragara ko hejo cyane ibintu bigaragara ko igitutu cyinshi bashyize kuri kipe ya Tottenham Hotspur kizere cyabo cyazamuka cyane onaga ko ikipe ikomeye mu gikuri yari ya kipe ubona ko mu gikuri ikwiriye hari kikwiriye hari kika tuvuga ngo hari kikwiriye cyane mu gikuri akongeye gusuza amanota 8 hagati yabo n'ikipe ya Man City bayifashijwemo n'amakosa ya Igor Lloris yatumye ikipe twa Arsenal yobora umukino ndetse no mu nyuma ikomeza kugenda ihangana cyane nk'uno mpeti twa Bukayo Saka yongiye kutweka ko mu gikuri muvomaze mu kibuga ntagariza buri wese burya abo inga mwese mwakinisha kamuso cyangwa se mukaba mwagira speed ariko ubwenge bwawe ku mupira buryo washa gukina ugenza collective game yawe ntagari bya buri wese n'uno mpeti kugira icyo twa collective game numuhanga cyane amenye cyo gucenga amenye igihe cyo gupasa igihe cyo gutera mu izamu so mu pete umuhanga cyane byukuri so izina forum ya Arsenal kabaze kumeje kumugoroba bakire equipe ya Tottenham Hotspur nabwe ko muri cyo kiganiro tubuze kugaruka ku reaction y'ibyavuye muri umukino ko tunareba nyine icyo babakoze kumugora kuko ntago nagenda nakubwiye ko midene equipe twa Arsenal mu Thomas Partey na Granit Xhaka ni kimwe bintu byafashe equipe yabo gutsinda Tottenham cyangwa se kuyirusha cyane mu ryumwe cyangwa se ubundi so ikindi ni save zikomeye cyane zakorwaga n'umunyezamu witwa Alan Muzaya wabonaga ko nawe yarahagaze neza cyane mu izamu ryabo kuko hari umupira wa Wang Minsan yakuyemo kabisa bigaragara ko iyi chance equipe ya Tottenham yari ibonye ariko ebana araza ngira ngo sinzi mwabubonye ariko ebana yakuyemo akora save agatangaza nabwo nticyakoze aho biteye ubwoba mu gihe we yakoraga save zimeze gutyo ku rundi ruhande mu izamu rya Tottenham ngira ngo turaza kora Alex abafana bagiye babigira ntabwo tuzakuza kubitinda ariko umunyezamu ririmo kumugoroba yari hasi cyane kabisa yari hasi ku rwego rw'ejuru cyane akaba rero byagaragaye no ku gitego cya kabiri ntago cya mbere gusa igitego cya kabiri bamutsinze cya gitego ntago bapfa kugitsina buri munyezamu bisa nyine kuba umunyezamu uraho ngaho tu kugira ngo mutsinde igitego cyatsinzwe na kapiteni w'ikipe Arsenal Martin Odegaard nuko bigenda gutyo ikipe ibona igitego cya kabiri y'ikipe ya Arsenal ibaraho ngaho utamenya Vito Spurs iraho ngaho utamenya ibyo barimo kavuga muri ubwo buryo nyuma reka noneho turi ama reaction gusa amenye ko ari match mu byukuri yari ikome byatari ku match yo kumugwa ntago karakazi koroshye na gatoya hanyuma tujye mu reaction cyase n'ibintu byagiye bigaruka kuri uyu mukino reka dore gatoya ku bijyanye n'abandi byo bafana equipe ya Tottenham Hotspur bakoze ngira ngo match iri kurangira mwabonye ko abafana equipe ya Spurs basagariye umunyezamu Alan Muzaya umunyezamu ekipe ya Arsenal ikiri hasotsemo umufana umwe araza aramukubita aramukikinga amaze kumukikinga agira reaction ashaka gusubira nyine kugira ngo ahangane nawe ariko of course umufana yarababaye yabajwe n'ibyo yari amaze kuba kuko agira ngo ni niho hari havutse akantu k'agasaga hagati ya Richardson ndetse na n'umunyezamu wa Arsenal ubwo n'umunyezamu yajyaga guserebura mu byukuri bamaze gutsinda match Richardson aramusunika mu kumusunika noneho bituma n'abafana bagira reaction iri hejuru cyane bishingiye kuri ku byo barabakeneye bari bakoze umufana ashatse kuza baramubuza ariko mu byukuri hari n'umufana wamukubise hari ikintu bamukubise umufana wa Tottenham Hotspur baza kwita n'umufana witwa ni Alan Muzaya so Alan Muzaya rero yagize Alex ariko abakinnyi bagenzi be baje bihuta cyane baza kuza kumufata mu gikuri hanyuma yagize n'ikintu bitubwira cyangwa adusobanura gato yako cyabaye aravuga ngo mu gikuri ibintu bibaye ati ni ikimwaro gikomeye cyane kubera ko ati iyi ngi n'umukino w'umupira w'amaguru ati kandi ntabwo ari impera z'isi mu gikuri so nabonye n'abandi bakinnyi bagiye babigaruka nka Eric Dyer yavuze ngo ati sinigeze mbibona neza mu gikuri ariko ni ibintu bitemewe cyane ati ntabwo byari bikwiriye kuba ati nta kintu kidasanzwe ati nkwiriye kubivuga ariko ntabwo ari ikintu cyiza cyane hanyuma bikimara kuba n'ishya muri umupira w'amaguru mu gihugu cy'Ubwongereza
Jesse Cora statement, the Chiranze statement, ni association, ni Professional Footballers Association, ni association, yaba nyamupira babigize umwuga mu gikuri. So basa bashyiranze rero statement yabo ivuga ngo ihohoterwa ryakorewe abakinnyi ntago ryemewe. Ati izino insida ziba ati zirakabije cyane ati abakinnyi baturenganzira bw'uko bameze neza mu mwanya wabo w'akazi. Ati umukinnyi yatatswe dutekereza ko amategeko ndetse n'amabwiriza bigomba gufata umwanya wabyo kugira ngo birinde umukinnyi ibyo bitazongera kubaho. Ati nk'abakinnyi kuko ni nyine nirumva ni Professional Footballers Association ni ishyirahamwe ry'abakinnyi babigize umwuga mu gihugu cy'Ubwongereza. Rero uko byumva riba ribarengera gutya kandi ati nk'abakinnyi rero atumwe bwacu tuba twashyize hamwe ati niyo priorite dushyira imbere cyane by'uko rero tugomba gukomeza gukora kuri bino bintu amategeko aturengera agakora agashyirwa mu bikorwa mu rwego rwo kugira ngo dukomeze kurinda akazi kacu. Akaba rero ari PFA. PFA ni Professional Footballers Association. Akaba rero ari bashyize ino statement yanze igaragaza uburyo numva ngo twa Aaron Muzayi yasagariwe cyane. So nago tuzakuza kwiteramo cyane ka tukomeze ko hagiye hagaruka mu tuntu twishwe kuri match twagiye tugaruka mu cyase n'ibyo abantu bagiye bakora reaction zabo nyuma y'iyi match. Ngutipe ya Arsenal yamaze kuyitsinda hanyuma kuri kano gasagaho gatoya nabo zamana mugatwa Martin Coyne yabigarutseho avuga ko mu gikuri ya Lala Muzaya nyuma ya match yari kuri celebration ariko ati ntago abafana equipe ya Spurs bari bamworoye na gatoya. Akaba rero icyo ngicyo bagiye babigarukaho cyane abakinnyi nka Eric Dangu ngicyo babivuze mu kanya ndetse we equipe Tottenham Spurs nayo ivuga ko mu gikuri bizo kujya kuyikukuza kugira icyo ibikoraho kubijyanye na n'isaga yabayeho yabafana kugira ngo se bize kuza gukunda bize kubaninga abafana bamwe na bamwe. So muri mukino rero wari ukomeye cyane na Thunder na Big Chiefs ya Arsenal yatsinzemo inamberetse cyane. Reka twinjiye gato turebe umuntu utabakinnyi bagiye bagira n'ukuntu bitwaye kuri match y'ikipe ya Tottenham Spurs bari bagetse cyane. Reka dore ku ikipe ya Arsenal kuko niyo yatsinze match Spurs nyine urumva kuko yanatsinzwe akenshi usanga no kwigarukaho nyine bitari na ngombwa cyane gusa n'idukunde rero tuza kuza kuyirebaho ku mugoroba. Arsenal misiteme yabane batatu nyo bari barinye mu kibuga. Aaron Muzaya yakoze save zigera kuri 5 agumisha ikipe twese nari mu mukino. Performance y'agatangaza niba kwikije match abonye kwese yakoze save z'agatangaza kabisa zigera kuri 5 zose kabisa. Buri save 5 mu mukino ni save nyinshi cyane by'uko bimwe kabyara mu save 5 mu mukino ni save nyinshi cyane ku mugoroba kabisa. Akaba yari yazikoze agumisha ikipe ya Arsenal mu mukino w'umwe ku ruhande rwanjye nkomeza nibura amarota agera ku 8 n'igice ku 10. Ben White ntago ugize yemerera witwa Lance Senyo kongera gukuzamuka kuko yiboneye kuko uruhande rw'iburyo yari yarubanye. Ku ruhande rumwe bya bifashwe gamo no kwera afite bakasa k'imbere ye bukazaka wirinze kuhereza ubuhomekero Sesenyo bituma Ben White inyagambura kina neza cyane akageza mu kakaza gufatanya na Bukayo Saka mu kumeza kumenesa rwo hande rw'iburyo. Iburyo yakinye namaze amatari 10 William Saliba no buryo yitwaye of course gukora clean sheet nta kidasanzwe yakoze ariko kuba yakoze clean sheet bigaragaza ko hari umutuzo muri defense equipe Arsenal. Of course watakwa n'abakinnyi nka Harry Kane Wingman Sanu kaza ku maintain igice kintu ntabwo ari ikintu cyose cyane kuko ndagwa nyiro nkameza amatari 7 umunya Brazil witwa Gabriel Magalhaes ubundi tuba dufite ubwoba ko ntabwo match iza kuza kurangira hehe tubonye ariko ku mugoroba yatwetse ko yarameze neza cyane kabisa partnership na William Saliba igiye neza cyane kabisa bituma rero nayo namweza amatarindwi ku 10. Hanyuma Alexander Zichenko yari mu kibuga hari ikintu umuntu abiteze kubona ngira ngo twanakibonye ku mugoroba icyitwa calm muri ball possession. Ni umukinnyi ugufasha gukina umupira iyo ufite umupira rwose agufasha gukomeza kuwukina kandi aba ari ikintu cyiza cyane. Yaje mu kibuga ku mugoroba akajya afasha gukina mu kibuga gato kandi gukina ku ruhande rw'ibumoso bigatuma binateza ibibazo Kuzeviski kuko Kuzeviski ntiyabona kuko akiri umupira Kuzeviski ari iburyo undi nari gukina kuri gatatu Kuzeviski yafataga baro pete yabaga mugezeho ariko Arsenal yari ifite baro agategereje mu kibuga gato bakaza gukora ball possession ikintu cyabaye cyiza cyane ku mugoroba kuri ngeri yo nk'abana bameze n'ibara amatari 7 igice ku 10 defense yabo yose na makosa yageze bakora. Muri Mediane duhere kuri kapiteni wabo witwa Martin Odegaard sinzi ko kujya kano kanya ntabwo mfana Arsenal ariko dushyize mu kuri hari umu midfielder uretse abari offensive ni tujya kuba defensive midfielder current mwiza mu gihe cy'Ubwongereza umunyine mwiza uri mu bihe bye namwita Casemiro muri defensive ariko muri offensive sinzi bari hari mu kintu cyo mu kibuga gato mu kintu cyo basatira ko mu kibuga gato waba mwiza kujya kano kanya kwenza Martin Odegaard. Ubaye umva ruri mwiza uri kubikora kwenza Odegaard ni kuko twaga turi kuganira wajya muri comment ukatubwira uwo ari we by'ukuri tukareba koko niba koko ahari cyangwa se bikwiriye cyane hanyuma
kwade kwangi rero gutsinitego kimeze kuri ya cyagatangaza kabisa shot yemeye cyane cyo cyo mu kibuga gati n'uryo yakinyemo ku mugoroba nameze ni bera 18:10 hanyuma Thomas Partey nawe biragaragara ko umutuzo Mediane Arsenal igira ushingiye kuri koko twarabonye dahari ngira ngo match ariko gusone niyo match niyo Arsenal yatsinzwe izindi zose koko ari bameze neza cyane nameze ni bera amanota 17:10 Granit Xhaka the same have to experience ejo cyane bigaragara ko Mediane Arsenal nawe yagiye mu hari komeye cyane experience yo kugira ngo like baturishe ibintu gatoya amenye uko kina matches komeye koko buriya Granit Xhaka n'umukinnyi wa Messi matches komeye bigaragara ko abari ku gwego rw'ejo cyane kandi ibintu byo byango bijyana experience amaze abamaze kugira ku bintu amanota 17:10 niyo namuhaye hanyuma Bukayo Saka akazi yakoze ku mugoroba ryari ijoro ryiza cyane kuri we performance iri ku rwego rw'ejo cyane yatsinze itego ariko yatanze assist y'itego cya kabiri ndetse n'itego cya mbere yakigize muri kuko niwe wateye umupira watumye Igor Lloris yitsinda igitego so uburyo ya yakoze ku mugoroba mu byukuri namaze kutweka ko nubwo imyaka itaramyisha ariko mu byukuri ubushozwe ku mupira buri ejo cyane so ku mugoroba rero akabitwa neza cyane nibura na amaheza mutagira kuri 17:10 Edin Ketia ntiyatsinze itego yagiye ahushaye imipira imwe n'imwe ariko link up yiwe no gukina n'abakinnyi bagenzi be ari ikintu kirimo Edin Ketia kandi kiza kigufasha Arsenal nubwo atatsinda byinshi ariko connection ye na bagenzi ubona ko ntago ari umuntu ugira guhiza imenyesha ntago ari umuntu uri selfish barafite akumenya uko cyane bagenzi ku byo yorohereza bagenzi gukina umupira mbizi ko nako ari ari numu collective prayer numu kintu kinana no bigenzo cyane birafasha cyane ku mugoroba yewe yitwaye neza cyane kandi ngaba namama amatarinwe ku 10 Gabriel Martinelli waruri bumoso nawe ntago yigize yorohera witwa Madohert yimuteje ibibazo byinshi cyane ugiye na pressing amukoreye ga chance yari imye nyinshi cyane technique ziri ku rwego rw'ejo cyane so ku bandirwa nyine birankaba namaze abatagira kuri 7 ku 10 ku byo yakoze ku mugoroba rero akaba rero ari uko uko byari bimezanywa izindi reaction zagiye zizo zabaye nyinshi nabaza kuza kuzitindaho ndabigenda bibabwiye kujya mu vanga mwabimenye nabyo hanyuma Mugabo witwa Paul Mason mwamureba yavuze ko ikipe twese nari ayibona nk'ikipe igomba kuzatwaje ikombe cya shampiyona cy'uyu mwaka akurikije uburyo yitwaye kuri North London Derby avuga ko by'ukuri ngo mentalite y'ikipe Arsenal yamaze gukora cyane ngirije cyane by'ukuri ati kunsinzi bitego biri kubusa ati arebona nk'ikipe ishaka kwatwaje ikombe cya shampiyona muri mwaka by'ukuri yize ko Arsenal itarivuze kuza kugira ikintu kiza kuza kwihagarika nabwiye ku mugorana nabwiye ko ari Messi ikomeye cyane ufite ikipe ya Manchester United ko niyo Messi iza kuza kwikiraho hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda. Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport ama jezi meza cyane agizwe kabisa mayo makipe akomeye ku mugani w'Uburayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazo nusanga ba papira n'iki byose za fake za ngo z'amafuti ndakubwiza ukuri jya muri Bismart Rwanda. Bismart Rwanda si byo byo gufite ko ina makota ateye ubwoba y'amasiri mu meza cyane makota avamo za Turkiya makota avamo mu Butaliyani ya yandu jana mu bukwe ya yandu jana mu nama nono amashata agizwe amadeban kwakira kitu mu byukuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda ubundi bigufashamo gweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza izo zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu n'ukuri ku Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yaba namakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe bakuranga mu mugi kuri munsi gato ya Centenary House ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta ndi bacuza amatelefone ubundi gari ziko zagenda neza cyane muri Bismart Rwanda fata telefone na magare 0781 46 88 92 cyangwa 0781 41 12 88 Bismart Rwanda bakwatse Paul Mason ari muri Sky yavuze ngo byose tugiye kuza kubona gaciro kabyo cyangwa se tuzaza kuza kubona kuri kwabyo ku cyumweru gitaha kuko nibwo afite Manchester United ati ntekeza ko ngo cyumweru gitaha zaba ari mu kino gatangaza cyane amakipe yombi ari muri forme ati ntekeza ko niba Manchester United iramutse ije igatsinda Crystal Palace ejo bundi kuwa gatatu ati nkuko mbitekereza ati ntegeze ko bazabikora ati bagata baza Emirates ati ntegeze ko niba Manchester United itsinze no mukino hari amanota azabagamutse ku equipe Arsenal kandi akomeye cyane ati na 33 equipe Arsenal izabivuze by the way reka ngane yenda tubitwari muri buno byo kugira ngo ino mibare tubare neza dukukije ano magambo ya Paul Mason natubwiye kano kanya Manchester United bat bakinye ndi babiye kwa gatatu atsina Man City bitego 2-1 United kujya karo kanyice ku mwanya wa gatatu
wa kane n'amanota 38. Arsenal iri imbere n'amanota reka mbere ikintu gishoboka imibare ikigaragaza. Arsenal iri imbere n'amanota 47, yabo difference y'amanota agera ku 9. Imikino amaze gukina barayinganya kugira kano kanya. Arsenal Brighton Manchester United dufite match n'ikipe ya Crystal Palace ku munsi wa gatatu. Nibo itsinde bazajya 41. Bagiye gukina ikipe twa Arsenal harimo amanota 6. Baramutse batsinze rero Arsenal hahita sigara amanota 3. Aramanota 3 yabasigayemo ya wari gitutu gikomeye ku equipe ya Arsenal kuko baba bayavanshe mu kimweru kimwe gusa difference y'amanota 8 yari irimo cyangwa 9 agahita sigara amanota 3 yaba ari avance ikomeye cyane yabiriwe n'ikipe ya Manchester United. So turi kuvuga ko ikipe twese nabishoboka ko twara champion, ariko umukino wafatanye na Manchester United uzaba ari umukino ukomeye cyane w'igisono cy'icyese nashaka ko ntago match imwe bihagije gusa kugira ngo umuntu akugire ikize cyuko twara champion, ariko match zikomeye zitanga igisobanuro. Twabonye byose nagiye yitwara ku mikino ikomeye gutsinza Chelsea, gutsinda Spurs match ibanze no kwishyura guhangana n'ikipe nka Liverpool kagusanga imiri twa itsinda na kazi kawo katoshye na gatoye. So Paul Mason akomeza avuga ngo Arsenal yamukitsinzira match United izabigaragaje ko itari kugwego rwo kuba yaza guhangana n'ikipe cya champion. Ati bisigaye none ari Man City n'ikipe ya Arsenal. Ati tuvugana hari amanota 8, ati ndetse ashaka no kwiyongera. Ati bizaba bishingiye kubyo Arsenal yabasha gukora. Ati hari amanota menshi ugomeza gukorera. Ati ariko nka performance bagize mu gice cya mbere kuri match, ati yerekana ko ari match nziza cyane by'ukuri. So ati ariko nka United, ati wabonye ko ifite imibare myinshi cyane ku mukino wakinye na Man City. Ati uburyo bakinye kuri mukino wa Man City cyane cyane mu gice cyabo cya mbere wagaragazaga ko ifite inyota y'ikishaka kugeraho muri uyu mwaka w'imikino. So tugomba gutegereza tukareba uko bizagenda. Hanyuma izindi reaction zagiye ziza kuri uyu mukino, hari umugabo witwa ikameko inkuru kugira ngo nze kuza kuko bijyanana neza ni Gary Neville yavuze akantu nyine kari crazy, ariko of course mwibwe ko ari mu jandira Manchester United. Yavuze ngo Arsenal ntago izatwara champion, yigeze kujya atanga igikombe, ariko uyu munsi avuze ngo ntago azayitwara. Avuga ko ngo Arsenal ngo nubwo ifite amanota 8 imbere idashaka kurangiza imbere ikipe twa Manchester United. Ngiye kubyinjiramo turebe ibintu yavuze, turi imari ari fanatisme cyangwa se yatanze fact zigaragara. No muri jandere wa Manchester United yarari kuri Sky nawe sorry mbabarire, yavuze ngo ntago bazatwara iyi league. Ati ligue Man City izayitwara. Ati nigeze ko United izangiza ari ya kabiri, ndabizi neza ko abafana ba Arsenal bagiye kuntuka cyangwa kuvuga nabi. Ati City izatwara no championa none Arsenal Manchester United irangiza ari ya kabiri. Ati nakwishimiye ko Arsenal irangije itwaye igikombe imbere ya Man City. Ati konekeza ko ni ibintu bidasanzwe cyase bizaba bitabaye bidasanzwe kuza abona bayitwaye Man City imeze gutse. Ati nekeza ko urebye Premier League amazi yari ba City ya Pep ukuntu yagaze kugira kano kanya. Ati uretse iyo ngiyo na Liverpool yo mu myaka itambutse igiye kuyitana. Ati nekeza ko Arsenal yari kuyikuza ikaba yazinyura muri humye igatwara igikombe. Ati ariko hari ikintu kinini yongere muri iminsi kuri champion yacu byatumye ibanziza kandi kanaryo yakurushaho. Ati nakwishimiye ko United yagitwara, atako sinekeza ko ibyo bintu bishobora kuba muri iyi sezo. Na magambo ye yuri mugabo twa Gary Neville wongeye kugaruka agaragaza ko Manchester United ishobora kuba yazarangiza muri equipe yitwa Arsenal. So mukubisobanura avuze ngo ukuri guhari nekeza ko hari amanota Man City izakorera. Ati kandi ni barimo kabikoze baza ati bona amanota yo gukorera City igomba kubona harimo match ebyiri igomba gukina Arsenal ibanza niyo kwishyura. Ati niba Haaland atangiye muri ubuntu buryo akaba ameze neza, City ifite ubushobozi bwo kuzatsinda iyo mikino. Niko yatubwiye. Ati niba barimo kabagarura Ruben Dias akagaruka baza afite ubushobozi bwo kuyitsinda nta kibazo na kimwe gihari, bakaba banatwara shampiyona Ruben Dias nagaruka akaba muzima. Ati kundi ruhande rero ati period ikomeye cyane ku equipe Arsenal muri sezo iyo bagezemo kujya kano kanya. Ati ese iraza kuza gukomeza muri uyu mujyo? Ati siko njye mbibona. Ati bashobora kuba banganya cyangwa bagatsindwa match muri zino match ziri imbere bagiye gukina. Ati biramutse babayeho rero ati baba batakaye. Ni amagambo agiye atangaza avuze menshi ari naho bagize nyine tubwira ko by'ukuri ngo bigoye cyane kuba wabasha kugira ku like. Yavuze ngo urumva akazi mu kwita takomeje gukora muri Arsenal, abantu batekereza ko by'ukuri ari achievement ikomeye cyane kuri umugabo. Yes arabyemera, ariko akongera ikintu kintu ati biragoye cyane ku batoza bakiri batoya kubasha guhangana ukanyura mu batoza nka Antonio Conte, ba Klopp, ba Ancelotti, ba Pep, ba Mourinho, ukaza ukabinjiramo na ukaza ukaba super manager nyiri ko umuntu ukomeye cyane nka Mikel Arteta. Ati
Ati ubundi biragoye cyane kwanyuramo. Ati niba Arteta atwaye shampiyona y'umwaka azaba akoze igikorwa kidasanzwe cyane. Ati kandi ari kubiharanira ko bibona ati kuko ari gukina umupira mwiza cyane. So ati rero ati akeneye kuba yatwaye igikombe kugira ngo yinjire mu mazina yabo batoza. So akomeza tubwira ko ngo United ntago ishaka kugitwara atako ntatekereza ko Arsenal izarangiza imbere ya Manchester United n'amagambo yandi ya Gary Neville. Naye mbuze ngo manze nkubwire ano magambo mbere yo kugaruka nka kugira noneho tweet yakozwe n'umugabo witwa Paul Mason. Paul Mason no putoni ntago itwa Piers Morgan. Piers Morgan n'umufana wa Arsenal tubizi ntago tuba twitindaho cyane umufana wa Arsenal. Amaze kumva Gary Neville avuze ibintu yakoze tweet aravuga ngo reka ntege ndashyiraho ibintu bitanu by'amapound ati nzabitanga mu gufasha Arsenal niramuka ati United niramuka isoje imbere ya Arsenal. Urumva yitwa Piers Morgan yabivuze ati Arsenal finish higher in the league than United. Ati nzashyiraho ibihumbi bitanu byanjye kabisa by'amapound ati nzatekaho cyane. Akaba rero Piers Morgan yabwiraga Gary Neville abaro bamaze kuvuga n'amagambo. So reactions ageze abanyishi kuri match rero wenda kugira ngo tutazitindamo twihuta cyane mugabo twari Richard Kizi yagiye kugaragaza ko ngo umutoza twa Mikel Tetanga ari umutoza kabisa ngo maze kugaragaza ko mu kuri touch training ngo agira nk'unyingo n'urugero rubi kuri touch training ngo ugiye encouraging amabantu ngo n'urugero rubi kuko nyine aba yasaze nyine aba ntagaba yatuje abari umuntu uri hejuru cyane reaction ye yazamutse abagabo nka bagarine ka batuye ko by'ukuri rwose ngo bana scenario by'ukuri ahega yageze kujya kano kanya igikombe cya shampiyona bishoboka ko wagitwara natagihinduka atuka ko Gunners nyuma y'imyaka igiye hafi 20 ngiki ngiki cyagiye cyane cyo cyane cyo kuba yagitwara mu gihe kabandi baselaminze umunyeza mu kipe ya Tottenham Hotspur abafana bo batangiye kuvuga ko hagati ya Jordan Pickford David Luiz na Robert Sanchez akuri kuza umusimbura kuza kuza gusimbura Igor Lloris bitwaye nabi cyane kuri iri match rero alma akaruko byari bimeze ko imacho ku mugoroba sorry actions zageze zari nyinshi ariko by'ingenzi urumva ari byo ngibyo reka bindi bindi niyanza kuza kugihinduka tuzaza kuza kubiganiraho na nko mu kigali cyacu gikurikiraho ariko n'uko gahunda zageze agasoma mukanya rero turimo kuza kugira no mu makuru akomeje kuvugwa mu buryo burambuye ndagushimiye cyane kandi nkwifuje kuza kugira umunsi mwiza cyane niba utaka subscribe na gusaba kugira ngo ikore kugira ngo tudukomeze kwana muri bino biganiro byacu bya buri munsi ikomeze kugira umunsi mwiza cyane wahaye uronke karimana ikurinde